Tugende, ariko se utari igisambo wiki wundi wowe. Mama, uraho? Ni amahoro? Yewe ni amahoro. Ndabona ufite agatwe. Wanyoroje? Wanyoroje? Bitwaye se ko kuva na kera umuco w'Abanyarwanda korozanyaga. Ni ukuri kandi ntabwo nkubeshya. Ariko se koko ntabwo uri mu rwenya. Buriya iyo ndimo nigendera gutya ngahura n'itungo, kubera ko nkunda amatungo cyane. Byagutangaza kumvikanye utampenze buriya nakugurira. Wanabyemera ngasiga nkakuragije nkigendera, hazaba ngaruka cyangwa se ukambwira uti twarajyana. Nta gahunda yo kugurisha nari mfite, ariko uburyo ubivuzemo ndagukiza amatungo yarahenze. Nibyo, reka nkarebe rwose. Ni nziza ntukarebe utya, gashobora kuba karanimye. Ntekereza ko ubwo kirirwana n'izindi aho mu kinani rwose, nuko nanjye numvaga nari mperutse kuza kureba amatungo. Ngaho mbwira, uranca ngahe? Henaga 80? Ahenze wa mugabo we, ntabwo 80. Niki sa kigura ahubwo kuba wowe uko nanjye nkubise mwigunira nyine mu cyaro. Oya oya, nawe gabanya ngo 40. Rwose nanjye ntabwo ngura nk'abagore ngo njyaho. Abagore mwaratubonye. Rega nimwe mukunda gusakuza agaciro k'ibintu. Nyamukatse amatungo iki? Mbwira rwose, mbwira 70 nkwishyure. Shyiraho bitatu. Telefone. Bitwaye iterambere ryatugezeho. Urasobanutse, mfasha rwose. Ariko nkubwire ntuzayishyire ku mushito. Oya nanjye nkunda abantu mitungo ryanjye. Impamo y'Imana ugende. Wagira ngo karanahaka rwose. Oya amezi arimo iyo ukarebye neza ukagakubita ijisho. Ese nyina yabyaraga zingahe? Kubitaga izo ebyiri, eshatu. Urumva rero ni icyo. Urakoze cyane. Yewe nawe ntakunda ubwo nyine reka nimero yawe. 0789 31 38. Ubwo urasanga aho yabaragiye rwose. Nawe ugende n'iryo 80. Yewe ariko umusaza ariko ndagiye muguriremo agakonje rwose mubwire. Nawe urakoze rero buriya. Yego iyo niguriye n'itungo nk'uku nguku ku nzira ntabiramutse. Ariko se ryanjye n'ikiziriko wa mugabo. Urize ko nigenderaga gutya utandenganya, ndayiheka ku se ndayitwara. Oya bakataho gatoya, rega nanjye abaturage bakataho gatoya. Kirazira gutwara itungo ryose. Ko nawe z'amahanga agenga umuco. Rega ndi umunyarwanda, ndi umunyarwanda. Kuri aka gashita. Aka. Karabaye. Karabaye. Gapfa kuba ari akaziriko kari kaziritse ryatungo. Ubwo ngubwo nuko ubugikemura. Ngaho mugenda namwe muzahore mugwize. Urakoze rero. Amahoro amahoro. Tuza tuza reka mbanze ninywera gato. Aka cyari kinyishe kanicare hanze aho ndeba agatungo kanjye niguriye. Mayi apfa kurikiye izindi. Yari umukara yambaye ikiziriko gitukura. Hari ihene yanjye nayo nziritse hariya. None se iziritse ujya hehe? Ariko namwe rwose ubwo nari ndimo nitemberera ngura agashashi n'umukecuru. Nuko nsiga ntaziritse barambwira ngo hari izindi hene zigacishije. Reka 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 ubwo si ubwo wazikene ku nzu ukajya kunywa amacupa ukibaza ko wazihasangara. Maze nanayibonye. Yego kugiye se kandi ahubwo tekereza neza ubanza utekereza ntabwo ariyo ntabwo ihene zanjye ntabwo zasa n'iyo zisa rwose. Nayibonye. Ese urashaka kandi urashaka iki? Ye muzehe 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 yavuze ngo ntabwo dutwara ihene muzehe. Kiriya kigabo si ikintu gishaka. Umujura ninduje. Nanjye nayibonye cyane. Yego rishashi y'umukara n'umukecuru. Dore wasanga ariko akunda umuntu. Ariko se wa mugabo we iyo hene ni yawe? Ihene? Iyo hene ni yawe koko? Ihene nayiguze hakurya hariya. Nari ndimo nitemberera nyuma. Wa mugabo we iyo hene yirambika hasi ntago ari yawe. Dore natubwire iwawe waguze. Iyi hene ngiye nyigira rimwe. Jewe naguze ihene y'umukara ishashi nizirika gatoya ahantu ndimo kunywa agacupa, izi hene zanyu zirayicisha, zimaze kwicisha iraza irazikurikira. Jewe ndayibuka neza ihene y'umukara ni iki kiziriko ni icyayo ni gihe wakiguze. Iyi hene ntago ari yawe. Reba izanyu zose ko zitayi. Waguze ishashi, iyi ngiyi ni ishashi. Iyi ni ishashi. Itabishashi. None reba. Itabishashi. Reba. Iyi hene ni ishashi. Ishashi y'isekurume ibaho. Ese bari bagutuburiye. Oya. Wowe bagutuburiye urangije uza mu ishashi n'ahaka bambwira ko ihaka. None se urabona ihaka? Ishashi. Reba hano, urabona idafite amabya se? Reba niba abagabo bagenda batwibira mu ni ukuri mumbabarire. Ariko se reka umva reka wa mugabo we oya ntabwo ibi abantu barasinyira vavo. Icara hasi. Icara hasi. Wowe uragira. Atira uretse tubanze tunamukubita. Urumva urabera kujya ku kagari gikorera. Yewe ntabwo ndi umujura. Yewe ntabwo ndi igisambo. Reka tumutibure ufite n'iyi. Oya tumukubise ntabwo yayikorera. Nabanza yikorere. Ndetse tugenda ku kagari. Yewe naguze ihene. Haguruka. Reka tumutimba haguruka. Haguruka nayikorere tugenda ku kagari. Kibuno ibisaza nk'iby'ibisambo. Ntagire vuba ntagire vuba. Tugende. Tugerageze igisambo. Tugende. Urumva nasoni wowe wanza. Tugende. Tugende. Ariko se utari igisambo wiyita ubundi wowe. Soni wowe ibintu mwigize mwebuze kugenda kwibera ugenda ku kagari. Ariko muze uvuze ukuntu yaranguze. Ubeshya ngo waguze ngo ishashi ngo none kagari. N'igisore wakibonye? Oya si. Uzi ko nabisaga umusaza. Uzi ko bitewe n'uburyo iyi hene yanarenganye itari no kuva. Byabisaba byatumariye. Tugende. N'umutekano rwose. Nasi mugabo witwara ihene bye. Shyira ihene hasi. Nayishyire hasi agomba kugeza ku kagari rwose. None se mwamwemerera kwihana? Reka nkubwire, uyu mugabo atubwiye ko ngo yaguze ihene yishaje, araje arobanuyemo isekurume nziza dufite, aravuga ngo ngwine tumweretse hasi ariko icyo avuga. None se uyu mugabo ni uwahehe ubundi? Ntabwo mbizi rwose. Ese ubu ntabwo ari babatekamutwe b'abajura njyana? Nizi ibyo nyine twakubwiraga, tugomba kumugeza ku kagari. Ku kagari rwose tukabisobanura. Uye tugenda. Ariko ngo mwamukubise. Ntawe twakubise. Ntabwo twe twigeze tumukubita. Mwamukiriya n'imyenda bigaragara. Oya, ni ukuri. Oya. Mwemera kwihana? Oya, tugende ku kagari abisobanura. Ahubwo ni ihene ishobora kuba yamunyarije. Oya, nese ihene iranyara igacuna umwenda. Izi ihene se ntabwo ubizi ko zatema imyenda? Ntabwo ibintu bishoboka. Oya. Jewe ngize amahirwe mpuye n'umuyobozi. Jewe murandenganya, ntabwo mu by'ukuri nsanzwe ntuye inaha, nuko mpakorera ntacumbitse. Nagize amahirwe yo ndimo nitemberera mpura n'umukecuru angurisha ihene, ndayigura. Maze kuyigura nyizirika ku gahura ahantu nari nyiziritse ku nzira ngibirisha, nanjye mbe nywa agacupa. Isohotse ndayibura, abana barambwira bati hari izindi hene ziyicishije ijyana nazo, ngenda nzikurikiye. Mbonye iyi hene n'ubundi yari umukara, yari ifite n'iki kiziriko, ngira ngo ni ya shashi naguze. Rwose nanjye ndabyemera pe, ndabyemera ko atari iyi naguze, nari naguze ishashi. Ariko rero wa mugabo wereka nkubwire, sibyo? Nimba bagutuburiye ntabwo ari aba bagutuburiye, sibyo? N'abo waguze n'iyo hene ntabwo tubazi, ari n'aba ntabwo bazi ahantu haguze iyo hene. None iyi hene kuri kuvuga ko waguze ishashi yanimye, iyi ngiyi ukabona ari imfizi, ntawe uri umuyobozi wagikemura gute? Wagikemura. Wasanga aho wayiziritse wagiye kwinywera aho ku kabari, ari nabo bayibye bakajya kuyibaga. Nyakubahwa muyobozi, ahubwo inyama yariye ni nizo yariye wasanga ariyo basize bagiye bavuga ngo ntawe usaza adasebye. Nubwo nawe urasebye. Oya, arasebye. Ahubwo rero bivuze ngo ubu yabaye biri ku nzira. Imihene akiriye ne wa mugabo. Muzehe rwose nta duhindukiza akaburo, kuko rwose yatubabaje, yagize kuba yanyirukanyije imisozi ubona ngo wari. Ariko ihene yanyu murayisubiranye. Oya, none reka nkubwire, uyu mudugudu ibisambo rwose biratuzengereje. Nubwo utayibye ngo ugende ujye kuyibaga, ariko ugomba kuyitwishyura, niko bigomba kugenda. Mugabo wewe twiga uvunika nkanjye mudugudu. Nta yindi gahunda rwose. Barahamagaye kwa runaka ngo bibye ihene. Barahamagaye kwa runaka. Oya, agomba kwishyura ibyo ngibyo kuvuga. No kwa ntabwo ibyo bintu bibaho. Nta bwanjye nari naguze. None mugiye no kunyishyuza nibi. Ariko wasanga uri n'igisambo wa mugabo. Huye n'uwo muri n'ibisambo wowe witwa nde? Nitwa Pascal Kirenga. Mu by'ukuri ntabwo ndi umujura, nuko nyine buri iyi minsi ni imitindi, bajya bavuga ngo iteka inzovu mu rwabya, kandi burya ngo nta muntu utagira umunsi wo kumwara. Ntabwo nsanzwe ndi umujura. Nawe uramwaye, urasebye, urandagaye mu mudugudu mu giturage nk'iki ngiki. Wowe sha ntabwo bigaragara. Umufata wowe katsimba.